iri ni ishusho ryuko namasiganwa ari imbere azahara amasiganwa akomeye ngira ngo murabibona yuko abasore uburyo bitwaye muri Tour du Rwanda birongera kugaragaza yuko bagishaka gukina kuko ukurikije urutonde rw'uko abanyarwanda bitwaye muri Tour du Rwanda urabona Muhoza niwe waje mu bimbere na Samuel niyo nkuru biragaragaza yuko batangiranye imbaraga batangiye neza ibi biraho umukoro kandi bagenzi babo uko dushimishije nka karere kuba twarasenye amasezerano none akaba ari twe tubimburiye abandi guha ibyishimo inganje za Rubavu igare mu byukuri riduhaye ibyishimo ganwa byari komeye cyane kuko twe turi kumwe tukaduhanganye na ekipe ya Benediction kandi hano turi ni iwabo isiganwa ryari komeye cyane nabashije kuri kontrola fatanyije na Moze Eric na ekipe yanjye kuko Benediction n'abakinnyi benshi rero byari biguye kuba waba kontrola uri umwe twafashije gufatanya na ekipe yanjye kuko turi abakinnyi bakeya biranga biza bakoresha imbaraga nyinshi biza kurangira nkoranye na Muhoza by'umwihariko tubasha gufata Benediction ijana 3 na 9.